Sha mwarabyihoreye, uzi ko Ivana nyanze. Ariko Mana yanjye, ukunda abantu. Wigurira icupa. Inde jewe? Ahubwo ndiyahura. Ii Kazu, nakwanze, niboneye undi musore ukuruta. Kubyangwaho ntiwakombaho, gati ikubiye ntiwasyaho. Guhera uyu munsi uzibe mu mutwe wawe, icyo kigatuma nzamuka mwamakuza. Kazungu, umwana w'umuzungu, icyo atamasi ngo ngiye kwiyahura. Eh Kazu, birashoboka 100%. Iyi modoka ipfuye ntabwo ibuza izindi kugenda. Oya, twinagaruka nsanzwe nkuzi. It is a challenge, umwunjye kurya icyana. Tumuka sha, wa ni umuceri w'irayidi uri kukongoza. Mwami Yesu, ndakuragije kuri uyu munsi Data. Mwami, naba ari njye ahubwo aba ari wowe. Kandi Mwami Yesu, ndagusaba ibyo natekereje, Nyagasani Data, ubihuzahuze, ubikurikirane bibe nk'uko nabitekereje. Plan B yanjye uyikurikirane, Mwami Yesu, icemo. Mwami, reka mbaye nkwibutsa bya bintu natekereje, reka mbaye ndebe ko nta muntu uri kunyumva, umuntu uri kunteka atavandaguriza. Permission. Ndabona nawe. Mwami Yesu, plan B yanjye urayizi. Basi umbabarire, Yvonne ntatama n'urukundo, umfashe nkore kuri ziriya nyashi. Mwami Yesu, ziriya nyashi zo ndazigusabye Data. Umfashe nzikore. Nubwo kera yagira akambera ibamba, ariko Mwami ndabizi ko umunsi ubikurikirana, ugaca inzira, ugakora ibitangaza byawe Data. Mwami Yesu, nansoreje, Mwami Yesu, plan B yanjye uyirebe, uyirebere Mwami Yesu, sindagurishije bwa kabiri. Urakoze Data. Ndabizi ko Data twese turebera Mwami Yesu, icyo wari cyawe Mwami Yesu. Reka ngende, ndabona izuba rirenze. Kazu, wumvishe wa muhungu yihinduye Batman? Batman bamusinyishije muri Hollywood. Hoya, si ibyo, ibindi byo byabaye mu Rwanda. Yakoze movie iratrendinga. Oya, ni umujama wiyahuye kwa Makuza. Arasimbuka me. Nimba warabonye Spiderman 2. Mwami Jesus, ubu wabona ari bya bisimbi bakina. Reka utuziranenge ntutubeshyere, wavuze ko icyateye ayo mafuti ari umukobwa yari amaze kumukatira. Ii Kazu, nakwanze, niboneye undi musore ukuruta. Kubyangwaho ntiwakombaho, gati ikubiye ntiwasyaho. Guhera uyu munsi uzibe mu mutwe wawe, icyo kigatuma nzamuka mwamakuza. Kazungu, umwana w'umuzungu, icyo atamasi ngo ngiye kwiyahura. Eh Kazu, birashoboka 100%. Sarisi, uzi kuri igicucu 2025, maze kumenya ko abahungu b'iki gihe nabataye nk'aha na Nyabugogo. Ubwo se ushatse kuvuga iki? Y'ipantaro yawe igare riyiciye wambara ubusa. Oya, nambara indi. Primaire na secondaire wize ari abahungu n'abakobwa bari benshi muri classe ni abaki? Abakobwa bari ipaki. Jya ukoresha mu mutwe rero, iyo imodoka ipfuye ntabwo ibuza izindi kugenda. Ariko utazazimbana mu menyo, ubona ndideba bigeze aho ngaho. Ibi byari nko kukumenyesha ngo ducure umugambi wo kugira inama twiga. We yabaye iki? We niyo ishinga ziriya nyashi za Yvonne, ndakeka dépannage izaba amawayi. Komeke. Komera. Narinje. Birumvikana, ariko se ibi ni ibiki? Uravuga ibiki? Ubukabutura n'ubushati budashinga. Ubu nibwo uzanye mu rugo. Ese mashaka nzana iki? Wowe genda wambare neza kwa kundi kwawe wikwiza. Hanyuma ungaye ari uko wabuze Yvonne. Okay, icyo kwambara cyo ntikigiye kibazo. Ngiye kwifunga kwa kundi kwanjye nyine uko ubivuze, hanyuma turahura mu kanya. Utagenda. Shyira umutima hamwe. Uyu munsi biri bucemo. Okay, ubu simusezeye, ndandagaruka mu kanya. None ko muri kuranga poroseguteri murasoresha? Oya, twinagaruka nsanzwe nkuzi. It is a challenge, umwunjye kurya icyana. Icyana? Ongeraho ngo ugifite na nyashi. Yamaye inka, ndumva ari igisukari majyane. Umbaye mu ntoki mba nkukoze kure. Reka nirukanke, time irancitse, ndaza kukubwira icyabivuyemo. Turashize, ngaho genda. Mumurambaza iki mwana? Twi, uyu ni wowe cyangwa ndi kurota? Juka ukarabe mu maso rero. Crazy how? Niko twibyo ni ibiki? This is a drip. Iki ni cyo bise drip, fada. Papa cyangwe. Shama muranyereza wana, uziko nshobora gusanga Yvonne yagiye. Ngo Yvonne? Umwe nakubwiraga kare. Twe mwagabanyije iryo. Turashize none. Narinje. Kajya mu mwobo wa nyagawe. Uretse Keri ko nambaye neza uko wabishakaga uranyakanye. Ubu warimbye kumwe nakubwiraga. Cyane nubona drip nambaye. Atu. Keri nibanze kumuma ndagiye kwama kuza kwiyahura. Mfashe uzamuke yisoreze. Icyo ndi cyo nuko ndi bugeyo gusa. Wowe ko umuntu unyitamika vipi? Twi, ko mbona wayagaye byakugendekeye gute? Sha mwarabyihoreye, uzi ko Yvonne anyanze. Ariko mana yanjye ukunda abantu. Wigurira icupa. Inde jewe ahubwo ndiyahura. Tumuka sha, uwo ni umuceri w'irayi uri kukongoza. Je Kazungu umwana w'umuzungu. Famiye yacu uzabaze nta rukomanya imbari yajemo. Ahubwo ababyeyi.